ariko ku makuru jewe mfite yaturutse mu muryango wacu wo mu gihuru hande rw'umukobwa avuga yuko ntabwo babyishimiye ntabwo babyishimiye ntabwo famiye yabyishimiye ntabwo famiye yashakaga ko buriya bukwe buba bitewe n'izo ndurega n'ubugira ngo nibi n'izi ndura abantu babafiteho nabo batabangamye bari babizi neza kuko byagenda gose induru zizaza n'amagambo yari yabaye na mbere yuko bigera kuri iyi mihanda amagambo yari yabaye mu giturage aho bakomoka nabo bazi n'icyo amagambo yari yabaye umudivorce ushatse utwaye umuntu w'abagabo w'abandi utwaye umugore utwaye umugore umugabo wataye umugore ese wowe ntazaguta famiye itangira kugira gute kurwanya ubukwe uburyo no kugira ngo burabukwe bube muri mwibanga ngara uburyo bwo kugira ngo bakumire abahaters sibyo hari nabaje kuri famiye y'umukobwa basubizwe inyuma ariko bakabapfuye eh buriya rero gafaranga nayo ngo yafatiranya neti aneti ngo hari ukuntu bamwanze buriya ntubona umukobwa banze cyangwa se umuhungu banze cyangwa se umugore usenye cyangwa se umugabo se ndetse nyine umuntu wese ibintu bisenyutse relationship isenyutse uriya muntu iyo atabaye atafite abantu bazima bamubira uruhande baramufa abandi bantu baramufatirana kuko ntabwo uri gutekereza neza ntabwo ubwenge bwawe buri ku gihe ntabwo nuvuga ngo ukenera umuntu uri setting ubwe ubwonko bwawe brain ubwonko bwawe kugira ngo ubashe gutekereza neza rero iyo ikintu cyose uri muri position ku muntu ufite relationship mbi cyangwa se yasenyutse kuri we umuntu wari wese ikintu cyose yagutwara mu wakemera niyo mpamvu ubona hari ababicisha ibitabi hari n'abicisha ibiyoga hari n'abahita bajya mu busambanyi nivuga ngo ntabwo uri gutekereza neza mentali ntabwo uri nomu ngo se mu gihe aneti yazatangira gutekereza neza agasiga agafaranga bitwaye iki we ntabwo kabara ke wagiye mba nawe wamugiyeyo mageremo abandi yes reka nizere ko gahunda zimeze neza nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe byari natwe turakomeye turashima imana ndi Albert Niyonsaba ni Baraka TV reka nshimire buri mwese mwe mudahema gufata umwanya ngo mudukurikire se ragira uzi kuri gituma mvuga nabi iyo dutangiye ikiganiro undeba cyane kabisa umeze ute se ndi sawa urashima imana ndashimira imana iracamo gusa nuko nari maze iminsi ndwaye wari maze iminsi urwaye pole nanjye ejo narwaye miminsi nk'itatu gutyo ine indwara ariko z'i Kigali naje gusanga nazo ziba meze nk'iz'inyakigali koko ziraza zikamenya ko abantu ari ab'i Kigali bagomba kubyuka bakajya gukora ntizitindazicira zigahita zicaho cyane rwose utasuye se nari kugusura nanjye ndwaye hari ubona yuko yahangaye ati nta muntu usura ingaragu nugira umuryango nzajya ngusura ariko ari famiye yagusura nta birenze wowe impamvu utaza no kuba utari umufamiliye kandi burya ibuze ko utanyizera rero mwizera ingaragu ntabwo ari izo kwizera kubera iki gira ushake arpe imana nimpa umugisha nzashaka imana yaguhaye umugisha deja gute kuba yaragushyize kuri iyi mihanda urumva yaguhaye akazi sibyo ufite akazi rero kandi ufite n'umusheri ufite n'umukunzi rero gushaka ni ibintu ni otomatike ufite umukunzi wabibwiwe niki ufite umukunzi ngana rwose egani wawe maje kumera nka mushiki wawe umukunzi ufite umukunzi w'umwana mwiza umukobwa mwiza cyane ibindi reka mberekere ndaza kubikatamo ibyo Nubikata nta kiganiro nzongera kuvuga kubera iki se nsize uburenganzira bwanjye gushyiraho ibintu nanjye ni uburenganzira bwanjye kuvuga ibyo nshaka byose urabikatira iki ubu ntabwo twaje kuganira kuri Albert niho bitangiye Mikela ira umeze neza ariko ahandi nta kibazo ndashimira Imana biracamo urashima Imana sava iyo umuntu ari muzima ukabona urabyutse biremeye urambura akaboko bigakunda ukarambura ukuguru bigakunda ugahumbya ugahumbura ugahumeka ukavuga sha ibyo biba ari ibyo gushimira Imana kuko ibindi byo ni accessories ibindi ni accessories
Njanga mga mwuzima no guhumeka. Njanga mba mwuzima no guhumeka wa munu. Kabo nibyo urya. Kabo nibyo urya. Kindi kinabonye kitakihanganirwa buriya. Uziki ibintu byose wabyihanganya. Umugore yakunanira ukihangana, umugabo akunanira ukihangana, famiye zikakwanga ukihangana, ariko inzara ntajya yihanganira. Icyo kintu nabonye ku isi. Inzara irakatse. Uziko? Inzara ikwica kandi no gutekereza. Neza. Ntiwongere gutekereza. Nyine ukumva ntabwo uri gutekereza neza. Ya. Inzara ni mbi. Mbi cyane. Imana izayikurinde. Imana izayindinde. Nimwe nsezera iwacu mvuze ngo ndabahunze ngiye mu mihanda ya Kigali nk'inzara yaranyishe. Habaga utuntu twitwa supadipe. Ndashyira nyishyira mu ruza ndahita nyishyira mu ijage ndayimwe na byo biranga nubika inda ku isi nyuma nabwo inzara nyagasa njye mu rugo kandi barambujije kuzamuka i Kigali mbigenze mbese niba barakubwira ngo jya ku mihanda barambwira ati waba uretse kujya i Kigali niba ngo wavuye ku itegeko bahita baguca Oya ntabwo banciye. Ubu bihisemo kwijyana ntuzatugarukira. Oya ntabwo banciye banga batekwaye. Mbambwiye ati ngiye gerageza ariko navuye batari kubishaka nyine. Bati yabo. Ngo wihagazeho nyine bya gisore ati batabona yuko byanani. Cyane. Ndagenda ndandagenda njya kwihigira. Ariko nkajya mbona nyine biri kugenda binanira ndakomeza ndahanyanyaza. Ariko umuru. Niba se nabona bitaje. Byaje. Ntabwo inzara ikimbya cyane. Ntanubwo ikikurya na gato yahubwo. Mbese si ufite akazi? Si ufite akazi ngo ye? Akazi. Ufite akazi ibintu biri kugenda neza kandi Imana ikomeze ishyiremo imigisha myinshi. Imana ikurinde ibijisho by'ababi. Imana ikurinde amashyari y'isi. Ntabwo yaburayo ubwo izajya nkomezamo. Amashyari iyo ahora ariko Imana iraturinda byose bibi byose ikabihindura ibyiza. Cyane. Icyo cy'ingenzi. Cyane. Mbo twari tumaze iminsi tutaganira rero kuri Baraka TV. Hari haciye agahe. Hari haciye agahe. N'imihanda se yitwaye ite? Imihanda rero harimo ibintu by'ibibazo byananshanze by'ibibazo biteye bivangavanze abantu bamwe abantu bati bimeze gutya by the way ubu ni umuntu buri wese afite uburenganzira bwo gukora ikintu si byo nubwo hari abo mutabyumvamo kimwe numva batabikurenganyirije kuko nabo bafite amahitamo n'uburenganzira bw'ibyo bakoze cyane ntihagire ubibarenganya ntihagire n'ubibatukira rero hari abantu nabonye bafashe ibintu babigira pasono yego si twabishimye natwe nanjye ku ruhande rwanjye sinabishimye by'inkuru imaze iminsi ivugwa hano kuri iyi mihanda y'umusore uzwi umusitari arazwi n'umukobwa bashakanye nawe n'umusitari arazwi niba ngo bari kuri iyi mihanda niyo mpamvu twanabavuze si byo buriya tuvuze umuntu w'umusitari uri kuri iyi mihanda tukavuga buri wese akavuga uko abyumva ntiyajya no guturega ko abari kuri iyi mihanda nyine abastari abayaje ku mihanda ariko nk'ubu mfashe umuntu runaka nkaza nkavuga nkazana ubujajwa bwo nkavuga ibintu by'undi muntu si umusitari nta nana afite ahuriye n'iyi mihanda icyo gihe yanakurega kandi yakugezayo cyane si byo ariko b'impamvu banabireba bakanabirebye uko nabo batakurega pe yanakurega ariko burya iyo uri kuri mihanda uba wayijeho ugomba kubwira natwe baratuvuze harashe pe baravuze ngo indaye burya iyo bakuvuze ntihandashe ntabwo uba utwika rero iyo bakuvuze hagashya irarekana igarukire bavuga kuri indaye bashingiye kuki kubera ko ndi mwiza rero reka nkubwire abantu abanyarwanda si nzige bazashyira umwiza bisobanuye uburaya wari wabona umukobwa mubi bita indaya ujya umukobwa mwiza umugore mwiza wese uri wese kumva ngo ni indaya nyirabazi ko ntabwo bariya abantu bajyamo abantu babi iriya bintu bijyamo abantu babi rero waba uri mwiza nubwo waba utabirimo bakubwita ngo uri indaya eyidariye barishyari ribibakoresheje kugira ngo bwa bwiza bwawe babwangirisha amagambo mabi no kukwambika isura mbi si byo cyangwa ari n'ubujiji bifite bumva yuko umuntu wese mwiza nyine nta kindi yakora yakora uburayi inkuru zino ku mihanda rero nari maze iminsi banamugana rero nabonye agakuru kavuga ngo yagonga yateye indara bati nakabyarane si umugabo si igitsina gabo umubiri we ntukora ayiteye harega atangaza akabirimo
ngo wateye inda tuzabihakana abantu bazavugira abakana cyangwa bihakana bakwesha batakubeshyera bishora kuba byo sibyo niyo mpamvu ugomba ro kwasumi ngo umuntu n'umuntu umubiri w'urakora nigize ababwira yuko umubiri udakora nabo ihene mukandagiye cyangwa intama cyangwa numba yaranamukandagiye baramukubiza ibitovara cyo Nasa kuchia luku vangu buke mga wala wanubugawa imi wangambo Muno wafitu buzima buge Bli prive ashwa kubiko la biteni mambu unaka Akavuga uti buke mga chufuza wa mngi wanga biteni muteka na dushaka kwa bujira Buriwe serero ajira privacy kuchia Aliko kumakuru jewe fite aturuse mumuryango Watu kujihuru hante luku mkobga Avuga yuko Ntabwo babyishimiye ntabwo babyishimiye ntabwo famiye yabyishimiye ntabwo famiye yashakaga ko buriya bukwe buba bitewe nizo ndurega n'ubugira ngo nibi nizi ndura abantu babafiteho nabo batabangamiwe bari babizi neza kuko byagenda kose nduru zizaza n'amagambo yari yabaye na mbere yuko bigera kuri iyi mihanda amagambo yari yabaye mu giturage aho bakomoka nabo bazi n'icyo amagambo yari yabaye umudivoruse ushatse utwaye umuntu w'abagabo w'abandi utwaye umugore utwaye umugore umugabo wataye umugore ese wowe nazaguta famiye itangira kugira gute kurwanya ubukwe uburyo no kugira ngo burakwe muri mwibanga ngara uburyo bwo kugira ngo bakumire abahaters sibyo hari nabaje kuri famiye y'umukobwa basubizwe inyuma ariko batari bizewe nta bunyangamugayo bababonaga bari bari muri babandi bavuga ubugambo bari ngo ubugambo kugira ngo uzane ubwo bugambo uze mu kujya no kongera ujya n'ubundi bugambo usubiye inshuti yanjye kandi uburenganzira bwo buri wese agira privacy ye cyane sinzi n'impamvu twabashyiri twabagirishaza tukazana ibintu byishaza mu bukwe bwabo ese twabatwerera ngahera mbere yuko dutangira kusakuza ngo ntabwo twatumye bitwatumye Gwese abatwerera se barinjira nubwo batwerera ufite ubugambo ubu ntabwo ubugomba kwinjira mu bintu by'umuntu erako ubugambo burasenya ubugambo burasenya rero niyo mpamvu kugira privacy yewe yabo ntabwo nayibaterera amabenda nabibashyigikiyemo usarahomba nenga harahomba nenga pe koko ibivugwa kuri iyi mihanda nimba ari ibyanyabyo umwe yarataye umugore n'abana batatu byo ni ibyanyabyo gikomeye cyane buri wese atashyigikira ibyo bintu nta nubwo twaba turimo twubaka umuryango nyarwanda nyabakisi kandi hari abo dusiga inyuma dukomerekeje kandi ntabwo uba ukomerekeje umugore gusa unakomerekeje b'abana b'abana ntutekereze yuko iyo bakuze ubuzima babamo bagera igihe nabo bakagira gute bakamera nkawe nta ndero babara ni uruhe rugero uba warabahaye se baba bumva ko ntacyo bitwaye naho kuzasiga abagore babo ese ubwo niwo muryango tuba twubatse igihugu tuba twubatse se cyo kwigisha abantu gukora icyo nakwita nk'ubuhemu ntatinya kuvuga ko ari ubuhemu ko ni ubuhemu gusiga umuntu atakugiriye nabi atakwirukanye mutanabyumvikanye ngo reka tutandukane uri umubyeyi tunabana n'umutware wakifata ugasiga umuntu nta kibazo cyabaye kuki uri kuvuga ko gafaranga wenda yaba yagiye nta kibazo nanjye nibyo ndi kuvuga urega buriya iteka ikibazo kiba gihari iteka sibyo ikibazo iteka kiba gihari cyane uburyo kiyamusizemo niyo ngona izo ngorane kumva abantu basiga abandi nanjye naramusize ndagenda nta birenze urumva ariko uburyo umusizemo umusigiye ibibazo umusigiye imitwaro sibyo niba usize umuntu hari ibyo yari afite umaje kumukuraho
Yego nkuko bivugwa. Umucucuye nkuko bivugwa. Umugore wa gafaranga ngo yashabiye gafaranga ideni. Ideni yarangije arikenyereraho. Abari rya jya kubakamo no kuryamo iraha nabandi. Ariko bivugwa iriya nda Aneti. Umubano wa Aneti na gafaranga ngo watangiye gukurukana bakoranye n'irimo. Deja bivugwa ko bashobora kuba babanye Aneti atwite nda gafaranga. Anacho chate kubana. No kutwita gye nta kibazo mbifite ho. Kuko iri yanda sinzi nabantu bakomeza kumugenda aba bakomeza kumuruzana mu majwi yinda aratwite muteye inda niki basuzuma abagore babo barebe ko ariwe yateye inda. Wete inda ni umugore we ntabwo ari abagore babo. Rero ikijyanye n'inda cyo nibana muvane hinduru. Bana mutere n'umwako. Sibyo? Gye ndi kureba ku mpande zuko zo baharuwe yakomerekeje. Gye nicyo ndi kureba. No kuba yasiga umuntu akigendera akajya kwikorera gahunda ze. Ni ibintu bisanzwe gye buriya iyo umuntu atafira ahantu atafite amahoro akajya kuyashaka handi ntago namutere sinanamureba nabi. Sibyo? Usana reba uburyo cyareyatinzemo uburyo cyakozemo icyo kintu nibyo bya bikibazo ariko ari maze nonese twa ko kuri isi harugo turi ba Yesu Yesu niwe witangiye abana arabapfira rero hano twebwe nta muntu ugomba gutangira inyungu mupfira ubona ahantu nta mahoro hafite ndetse n'ubuzima bwawe buri mu kaga kubera ko nti nta byishimo turi muri isi kugira ngo twishime nta muntu n'umuri muri isi afite intego yo kubabara nese umuryango wa Aneti wasubijwe yo aho kugira abatumire basubize yo batabatumira Nubu kwa kawushira mwibanga totaro. Nubugambo, ubugambo nyina abantu bakuno bantu mu muryango wabafite ubugambo. Harimo abantu b'ubunyabugambo bwarabazenze. Bakaraka bavuga ati umuntu nago twamukira. Uyu we none aravana ajya kubisanda. Bakavuga ati reka tumuheze. Kandi rega nta nibirenze. Nimbuzi kutatumiwe nta karita kandi barabwiye abantu ngo urabizi neza. Ko abantu bazitabira ubwo bwe buzaba harimo bafite amakarita. We nta ifite nta baguhaye. Ugiye. Ugiye bari waha handi nyine kigaragaza ko urumunyabuga ugiye gutaha ubugambo ugiye uritumye mu bintu amplisi urabizi neza ko ugomba gutumirwa nk'umunyamuryango ariko ntiwatumiwe iyo mpamvu yatumye idatumirwa niyo yatumwa utitumira ngo ugeyo utidungukiza ngo hatirize kujyayo kandi utatumiwe yes rero ubugambo Sabanya muryango gusaba bufite ndabona natwe turi kuri imihanda dufite ubugambo Aneti uti yarateske gusanga gafaranga ni depression gateske burango ubukwe ngo bana niba save the test niba ngo baranateye ivi bamwambitse n'impeta birangira ubukwe bupfuye eh buriya rero gafaranga nawe ngo yafatiranya Aneti Aneti ngo hari ukuntu bamwanze buriya ntubona umukobwa banze cyangwa se umuhungu banze cyangwa se umugore usenye cyangwa se umugabo usenye ndetse nyine umuntu wese ibintu bisenyutse relationship isenyutse uriya muntu iyo atabaye atafite abantu bazima bamubi ruhande baramufa abandi bantu baramufatirana kuko ntabwo uri gutekereza neza ntabwo ubwenge bwawe uri kugiye ntabwo nuvuga ngo ukenera umuntu uri settinguge ubwonko bwawe brain ubwonko bwawe kugira ngo ubashe gutekereza neza rero iyo ikintu cyose uri muri position ku muntu ufite relationship mbi cyangwa se yasenyutse kuri we umuntu wari wese ikintu cyose yagutwara mu wakemera niyo mpamvu ubona hari ababicisha ibitabi hari n'abicisha ibiyoga hari n'abahita bajya mu busambanyi nuvuga ngo ntabwo uri gutekereza neza mentali ntabwo uri nomu ngo se mu gihe Aneti yazatangira gutekereza neza agasiga agafaranga bitwaye iki we ntabwo kabara ke wagiye mba nawe wamugereye mu yagereyemo abandi kubera none se nkubeshye baba bamugereye mu kebo nawe yagereyemo abandi icyo nicyo bita karuma igikorwa yakoze cyaba kimugarukiye byakoze yaba bigize gute bisanze imbere wamugana w'abanyarwanda ngo gira neza wigendere ngo ineza uzayisanga imbere ngo nugire nabi nawe uzayisanga imbere urakoze cyane niko gahunda zimeze ase koko bacita barasaba imwuke cyangwa no kubeshya cita uko biri kose muramuzi ko burya ni na MC sibyo ni mu MC mwiza cyane mu makwe ni iki sorry mu bukwe ngo ntibavuga amakwe bavuga ya bavuga ubukwe ngo amakwe ngo nubukwe bwapfuye eh ubwaje minduru ubwaje minduru ariko ubu ntibwapfuye rwo buri minduru ubukwe no bukwe rero hagati ya cita na sabe
ageze umbwira ngo bamusoyemo na yaba mbeshye. Mhm. Bari abantu ni inkora mutima za cyacyane za gafaranga. Ahubwo bivuga ko numubano wa Annette na gafaranga. Sababyinshi nyuma. Ni babahuje ngo 80%. Abirimo. Ikiganiro hari nicyo yakoze arabyivugira ati ngize ngo iki. Kurikira hari iki. Kandi nani cyo binatwagerega. Kuranga se nica. Ntacyo bitwaje ahubwo nanjye nandangira. Sabe kurangira cyane se. Sabe wanda. Ese umugabo ufite umugiro. Umugabo ufite umugiro te. Urashe. Nade ngiye. Se kafaranga na garafte umugore. Kafaranga wa murangi atarafite umugore. Ariko byari bimeze nabi n'ubwo se bimeze nabi. Niko nawo mushaka nje kujya gwasa bingi wambwiye ngo shakira ukumva birenze. Ubwo rero ubwira umva navunite. Ike na yakale mero ndajanga tanga. Kumbishoboye ra. Ubwo ngubwo se mwakabyaramwe. Nuhabonde abana bo kuba bahari barahari yo ngo yarambwiye uti abana bo gafaranga ndabazi kuko basangiye nabanje. Abana bo barahari n'umugore arahari. Ariko sinzi n'impamvu abantu cyane cyane baba ari abakozi b'Imana bita ngo n'abakozi b'Imana sorry biyita cyangwa se bitwa cyangwa se bita abakozi b'Imana nkabahubwo barahari baba pasteri benshi cyane nagiye ngo biyita ngo n'abapasteri cyangwa se bita ngo n'abapasteri cyangwa se bitwa ngo n'abakozi bitewe n'uko ubyemera binateye n'uko ubemera sibyo niyo mpamvu ukoresha ibyo bintu bitatu mvuze biyita cyangwa se bitwa cyangwa se bita wemera ko yiyita hari igihe umwemera nk'umupasteri wemera ko yitwa hari n'igihe utamwemera ko umupasteri wemera ko bamwita sibyo niyo mpamvu ukoresheje ibyo bintu bitatu hano jyewe ndi kureba impande zombi nta ruhande na rumwe mpagamiye kandi buri wese ndaramwumva nuko yumva ibintu n'uburenganzira bwe nta nubwo dukwiye guhuriza ku bintu nimbara yirahari unyemera hari n'utanyemera mbese mwese muri mukuri hari impamvu ngo wowe unyemera hari nani impamvu wowe utanyemera kuki se mvuze induru nkasakuza nkahagarara nkavuze induru ngo kubeje utanyemera nashaka kudefanda why ntabwo ngomba kwemerwa na bose sibyo nama mukoresheje ibyo jo mpataza mbivusobanuye gutyo atazagira unyitendekaho ngo bavuze ngo rayira ngo yaravuze ngo ntabwo turi abapasiteri nkoresheje iyo mvugo bitwa biyita cyangwa se bamwe muri bo sibyo rero kuba birirwa baba muvugiriza induru bamwiruka inyuma ngo nuko ngo ari mu gisata kimwe cya gospel nk'iyo barizwamo nabonye ari nabo bazamuye amatiku menshi cyane nibo birirwa bamuvuga binahabanye cyane n'ibyo Annette se ni imyemerere undi gafaranga se n'umuntu hariya gafaranga nawe rero umukozi w'Imana mu gospel ya faranga yaje ngo mbyaje muri comedy nyirazamukira kuri ariko ariko yakora indirimbo za gospel indirimbo yitwa umuriro uze kuyumva yakoze ni mu gospel gafaranga no mu gospel anabwiriza anabwiriza kuba yarazamutse muri comedy yitwa bishop gafaranga ariko nakora practice arana practice sibyo rero abwirirwa bamwiruka inyuma kumwiruka inyuma mvuga n'ubu bugambo birirwa bavuga kuri iyi mihanda bamwibasira yego ntitwabigaye ariko kuba tutarabigaye ntabwo kuba tutwarabigaye bivuga ngo twitendeke ku muntu amatwi nacika twitendeke ku misatsi nayo tubipfure imisatsi nipfuka twitendeke ku gakano please come on umuha amahoro mumureke yenjoyinge marriage honeymoon ye umuha umwanya kuko namwe mukora amabi menshi arenze nayo mwakoze mama arimo yakora nasa saba n'abantu rero niyo mpamvu kuba agafaranga gakoze kiriya nabo bagikora nk'abantu umuntu ni umuntu twambaye inyama n'amaraso sibyo dufite kamera ya kimuntu icyo ari cyo cyose birashoboka ko twakigwamo mu buryo buri voluntary na involuntary sibyo rero bimwitendekaho ngo bashake kwerekana yuko ibyo yakoze yaciye nk'amabere ari amabara ari amahara ari igihe siko babidramatije babihinduye big deal
babigize personal rero mwebwe mwirwa muvuga cyane cyane mwibasiriya ndango ya mutengo yatengwa neti simwe yiteye umugore we aneti ntago yiteye umugore abagore banyu umushire hasi nuko nyine kaka impamvu bavuga ari ukubera abana gatese bari abana hari uwabari hari umwana waje kubaririra ngo naraye busa ngo papa ntiyangaburiye hari umuntu hano uri buze kugira ngo rayira n'ikirumira habiri sibyo kuko hari kuri koti imwe ngaragaza ko ibintu bari n'ubu ndeka mbisubiremo ibintu bakoze nabivuze mu buryo kibare yatinzemo cyangwa se babikozemo sibyo simbishyigikiye ariko se nimba batarakoze ibintu bakoze ari amakosa natwe dufata amakosa bakoze tuyabiciremo ese kuki tureba akantu umuntu akoze tugashaka kukamutsindamo twebwe barebye ibyo twakoze bibi twaba tugiye umwe kumwuka bazima hari abantu rega baba bafite araba bari abahanga bo guhisha amakosa yabo n'amabi yabo niyo mpamvu ngo aba bose barimo bamutera amabuye ugize mahirwe ugashyira hanze ukuri kwabo ntanu wakongera kuba amazi yo kunywa nibarekera aho rero nibarihereza abana amahoro bibereho agende bibereho babyareho ngo nako natwe famiye twarababariye nkanazweho bahagurutse bateye umutwe bashikoye oya mubyareho ngo nakobwa gafara umugore wateye inda n'umugore wawe nimba uzi ko ari undi mugore w'undi mugabo wateye inda uzaguhagarare hejuru ariko nimba umugore wateye inda ari uwawe baragushaka hirya babwira gushinguke hejuru mu gihe byazaba batatu se nabwo akamusiga gihe byazaba batatu nabwo akamusiga uburenganzira bwe ariko sitire kiba ari impamvu izabigaragaye ko amusize iyo nayo ntabwo twabimubura njyewe mbora mbwira abantu ese kuki tureba duhora buri munsi tureba mu kw'abandi twarebye twebwaho twahinze mu kwacu ushobora kwemeranya n'abavuga ko Anette ashobora kuzicuza buri muntu wese mu buzima aricuza sibyo kwicuza njye nanabivuze rwose reka nanabisubiremo Anette nta kintu afite nta kintu afite rwose nimba umuntu yaragize gutya akasiga umuntu wamugiriye neza wamwigishije wamugaburiye wamuzamuye wamugize uwo ari we ubu kuba rero nawe yagusiga nta gitangaza kirimo nta kintu afite aba yicaye abyiteguye ko byose bishoboka sibyo ariko si muciye intege ntabwo niyubaka agerageze nabona byanze nabwo arekure nazitangemo igitambo kugosore kumugomora wowe mugumuye nte Anette ntuzihangana uzagerageze kabisa kandi ariko mubwiye nagerageze n'ibyanga ariko agerageze hoya ntazitangemo igitambo icyo nshatse kuvuga ni iki kwitangamo igitambo ntihanda ubona ibintu bishobora no kuguhitana ukabigumamo sibyo icyo gihe gihe ntabwo ntazitangamo igitambo sinabimugiramo inama wewe wakubwira umuntu ngo utangemo igitambo ni nka ba bandi baba n'umuntu barabe bamukura amenyo amaso bayakuyemo urahuye ngo niko zubaka ngo ugenda bakomeze bagukubita kubyimbya amajigo amenyo bayakuremo n'amaso bayakuremo niko zubaka izo mvugo ndazisanga ibintu n'ibyanga ntazaba igitambo cyabyo azabivemo yes ntabwo wemera imvugo bivuga ngo niko zubaka ntayira abo babita nyamara ni wowe nani uyu mugabo ndamaze reka kunanira umuntu nabyo ntabwo ari amakosa kunanira umuntu ntabwo ari amakosa ndabisobanura hano kunanira umuntu ntabwo ari amakosa igihe wananijwe sibyo iyo unanijwe ubwo nawe urananira sawa uba wananijwe iyo unanijwe nawe urananira yari watangiye kunaniza icyo gihe nawe ubure urakahembwe niwe watangiye kunaniza yewe se barangina umwe azamutumye akabibibwire inde umugabo wawe oya ntabwo ari umugabo wanjye wari umugabo wawe uko byitwaga uko byitwaga ariko buriya nubwo byanze arega agomba kumubaha nk'umuntu mwabanye ntabwo musuzugura ariko ni ukuri ugomba kuvuga wari umugabo wanjye nta bikazi kuko hari umuntu wambwiye uti umugabo wa umugore wanjye twabyaranye abana bane tumaze kubyarana abana bane tubaho ko dutandukanye papa wanjye arapfa apfuye ntiyaza kumushyingura uri kumva none cyaje kunangaza ati hashize nk'amezi atatu gutyo ise nawe arapfa njya kumushyingura ngezeyo mu gihe bari kwakira abantu dufitanye abana bane bose azi amazina yabo nabe no kuvuga ngo papa kana amagara izina rye tarube nguhe iki none se si ibyo nguhe amazi si amazina yawe si ibyo bya papa kana aka ni ibyo
none sa kwisa Rubeli aragusuzuguye mugabo no gutsindwa wa muntu mugabo aramutsinda bega imyumvire irimo njya mu matiti ndiye mu mutwe gukece kambabarira biki mugabo aramutsinda tsindwa wenyine mpanye aho tsinda ahe sinzi ibintu urimo umbwira ibintu umbwira n'ibiki Babarira, we could have talked to me for community Chigani. We are Mutsinda. Mutsinda means it was. It's coming to the Vigilaman. Oh, yeah, good to see Vigilaman. Mukimana, yo in ye quee. When did you do a Hiromo Mushaka? Ah, can you do a Hiro? Uri Mamavana Vange. We could have Navuga. My Sabra is in a bed in our bed. It was in a Stagachi of the Japa Pakanaka Kuko. Need your iryo zina rifite ubusobanuro rifite n'agaciro rifite rifite ubulemere kuko niryo wahawe n'ababyeyi ahubwo njye utanarinyize nabifata kunsuzuguye nibyo kisunyambura agaciro ababyeyi banjye bampaye sirayira ubu aturukariya niyo umugabo wawe yitwa Evode n'urugero ngo Evo ngwino wenda abantu bagiye niwe uhari wenyine cyane ngevo ngwino ufungure hano cyane c'est Evode ni Abara Evode none se hari kintu hari kintu kireka mu sizina ritari irya. Kose nimba ari iryawe kukibumva ko wabigira kibazo mu Evode. Era uri serious cyangwa ubijya cyane. Cyane ndi serie. Ndi serie pe. Kwibyo bintu bya papa kanaka none se batarabyaye bo nta gaciro baba bafite. Nta cyubahiro nk'abagabo baba bafite ko tuzi ko ari abantu batagira urubyaro. Ngo agere mu rwego kwitwa papa na. Sibyo mpamagara wenda ese ko witwa papa kanaka umwana umwe kandi ufite barenze umwe nuwo gusa wemera abandi bose baba wavuga niyo mpamvu ugomba kwitwa izina ryawe kuko abo wabyaye nabo bafite amazina yabo wabahaye wijya kubiyitirira rero so na nyoko barakwise urumva nabo wabyaye barabise wikwitira amazina yabo nawe ufite iryawe ryitwe ngo ntanze I'm going to go to the house. Ugira ni wasara namagana birahu gushuronye namagana birahu tarasa eka rusazwa ni iki ubwo ni mubona mbatunguye muzaza musakurize ngo ragira yazagiruza kumbeja kuro oya era uzuko byakubabaje bizaba biri mu burenganzira none se muramushaka iki bya bitambabaza muramushaka iki biri mu burenganzira bwe nimba ntategeko ry'igihugu ryamukurikiranye ngo ibintu ukoze biragwanywa n'itegeko mwebwe abantu muri bande turi abacamanza b'abantu imana se yatugize abacamanza b'abantu habe nta na rimwe imana yigize kugira umucamanza w'abantu abacamanza b'abagenzi bacu urubanza rucibwa na nyagasani we wenyine niyo mpamvu azaba umunsi w'imperuka wo guca imanza z'abantu rero ahubwo ndi kwibaza mwebwe mwihiga ibintu byo guca imanza z'abantu hano kuri iyi si umunsi w'imperuka bazaba muzamuri imbere mwambaye mukanzu mwabaye mese ubwo wowe ku munsi w'imperuka uvuga ko abana n'abagabo ijana ubwo uzavuga ko washatse tuzanira nka mugabo mwamugore cyane ubwo bose bazaba banzengurutse none se ubusaromo ko washatse abagore igihumbi ku munsi w'imperuka ntazazukana nabo igihumbi n'umwe oya ntabwo uzozakana nabo none oya yapfa kandi kuvuga ijana saromo yashatse igihumbi n'umwe yego ubwo asaba ko ngo agenda cyane hasi cyane nkeneye kongera imibare ahubwo oya nta mibare yawe ukigenda ushatse undi mugabo ntabwo nazongera gukorana ikiganiro nawe sawa save the date iri vuba rero I'm so sorry kubikubwira cyose iri vuba cyane ese nda gushakiye ninde wagushakiye Keza gushakiye rwose sanye ngiko ndumva kamaje kwesimingo turamaze ndamaze rayira ubundi mu byukuri bino bintu
imungo bero bisigaye bitewe n'urujijo uko tubivuga ukavuga uti ntacyo bitwa ariko nje nyamara numva ushaka umugore umwe babiri batatu bane cyangwa umugore arashaka n'abagabo umwe babiri batatu bane nje numva ari ikibazo cyane gite buriya uzi impamvu mu itegeko iyo bagiye kurahira bitarapo mbere iyo basozaga basozaga avuga ngo tuzatandukanywa n'iki n'urupfu iyo bintu babikubuyemo oya biracyarimo Iba nsaru urupfu nta divorce yaba yemewe kuko none se n'urupfu rwa rutandukanyije ariko aye ni mukize ariko ni biracyarimo muri leta byageze bibamo hano byigize bibamo mbere ubu rero bavuga ngo nkuko amategeko agira gute abiteganya ubwo yo byageze yaba amategeko atabiteganya muratandukana ngo amategeko atabiteganya byageze bite ara hano nyine ubona harantu wabangamye uburenganzira bw'umuntu kandi mu burenganzira bw'umuntu haba ari itegeko nawe rimurengera rikugonga wo ayo mategeko rega bavuga ntago bare bitegeko ryo gushyingiranwa gusa nandi mategeko agenga w'ikiremwa mu yo mpamvu ako kantu bagakosoye ibintu ngo byo gutandukanywa n'urupfu n'urupfu se nibangaye batandukanywa n'urupfu barahari batandukanywa n'urupfu sibyo ariko si bose Si bose. Niyo mpamvu ngewe mpora mbivuga. Kubaka bigakome ukanaramba mu rugo pe ni byiza. Ni ndakemwe ntiwanabona n'ukuntu byita. Ntiwanabona n'ukuntu ubigererana ibyo. Sibyo. Ni nabyo twa tunifuriza buri umwe wese. Niyo dutashye buriya kuko turimo turya imiceri yabo batetse tunanywa amafanta. Nge nta muceri uzaba urimo we. Nibijumba. Pirawo. Si umuceri. Numuceri. At the end numuceri. Yego. Byahinduye izina kuko nganyiza gutaha. Nzaba nicaye imbere. Aho kamera imfata neza. Njya mutazana vanga sinaje. Nta kibazo. Ubwo rero tuzatwerera ngahe. Uri umuceri turya. Ari mu bushobozi bwanjye. Oya, amafaranga ushobora gutwera nkazakwangira kuza mu buke. Eh? Werekana ibyo. Oya, ari business. None wera amafaranga ari munsi y'200. Ntabwo nzakwemera kuza mu. Kubera iki? Kubera. Ubushobozi bwawe nuko mbuzi. Munsi ya des. Ntabwo uzinjira. Aba umuhote. Aho nakwitabaza amategeko. Aba umuhote. Aho nashaka amategeko ni mu ndenganuri. Jyewe warambuza gutaha ubukwe kandi mbishaka. Oya, ntabwo yabakubujije. Umva rero. Ese ni ryari? Eh? Tukiriho tukiri ku bukwe bwawe ni ryari cyane kera pe hacyarimo nk'imyaka nk'inga ugereranyije wenda so nk'itatu sisi itatu agari kera itatu n'imiki erega itatu imyaka izi umwaka rero utangiye ubu warangiye byarangiye udeka twari ibiri uyu warangiye kuko imyaka n'ubusa uzi ko cyewe njya nibaza kera nyiri umwana nyiri mu myaka 10 tarahura n'umugabo 16 17 18 20 kugeza kuri 20 gutyo oya 20 nashaje kugera muri 18 gutyo ndabona igihe kitagenda ndabona igihe kita ariko aho none ntangiye kubera gakecu igihe gisigaye kiruka gihe niba iki gihe kiranshaka hiki kimwe kirashaka ngo nsaze vuba kirashaka hiki wese kudashaka kudashaka kujya imbere kubera iki imbere gute kuri ukumva ko igihe uko gishira ari uko kikurukubanga uri kugabanuka igihe cyawe cyo kuba buriya sinzi n'impamvu ahubwo dufata ngo amaniveriseri kandi mu gihe buriya ufese aniveriseri mu myaka yawe yo kubaha bavuye nk'umwaka ibaze rero urimo urishimira kuri musatira urupfu sare kintu no tuzaparega tugomba no kubyishimira sawa nyine nta muntu ndabona wishimiye gufasha hari ahantu urahaza uzahana umuntu ajya ntagaruke wabwiwe n'ikize ko utarajya ngo ugara ngo ugume nyine ndebo nabagiye bose nta numwe ndabona gara wasanga baragiye ahandi hehe kazukira ahandi ubaye nk'abashinwa bizerera muri reincarnation barigi umuntu yapfuye ngo azukira mu wundi muntu ariko nigeze kubona n'icyegeranyo nabonye cyakozwe nande bari kubivuga uburyo hano wigeze wibuka ngo nimwe nafunze ngeze gukora icyo cyegeranyo ngo bagenda bibuka ibihe babayemo bya kera birasekeje biranatangaje ntabwo bishoboka baba batubeshye
birashoboka imana bamenye ibyayo ko ari imana yaduhisha amabanga menshi twebwe nibyo twirirwa twikarakasa hano ku isi wasanga atari nabyo cyane cyane rwose bamenye ibintu twirirwa twikarakasamo ugeze mu ijuru ugeze mu ijuru ugasanga bino bintu byose twise ibyasi ibyo ikintu wakicuza niki ikintu nakwicuze kuba ntarahatwitse kuko kwatwikanga gute oya katubireke nakwicuza kuba ntarahashumitse kuyashumika ubwo gute hagashya nyine cyane Yenda ya na ina kuzajya mwijuru. Nzari jabo kuko ndimo ndari harandire. Eh. Kinjira mwijuru kawe rero ndabona bizaba. Nzareba kuri Baraka TV. Nuko. Kugira ngo wabona n'umwanya wo kurireba. Utabonye umwanya wo kurijya mugira ngo wabona n'umwanya wo kurireba handi ha. Ngira goyi. Waburi mushya utakombera. Ukabona umwanya wo kureba ngo ngwijuru. Nubwo umana ntiyanagwa n'amahirwe yo kurireba. Tabu guhaya amahirwe yo kurijyamo ni yanagwa n'amahirwe yo kurireba ntibibaho ngayo ngo ukorera imana reka imana izaduhe ijoro inama wagira umugore w'agafaranga uriya wa mbere ni iyi yitorize cyangwa nawe ashaka umugabo nanize ubundi agira ngo nazamushaka ngoho yaba amuzi ubundi amuzi wenda utari azaza nanize ugira ngo naba atangiye kumwiyegereza eh bari kumuha pole Mwa paro butumeze nabi. Nawe ka nawe. Bata muhaye pole wabari ni bigwari. Eh. Nawe. Nawe utandukana n'umugabo bagwaye pole. Jerega nago natandukanye na wanyanze. Nge wa mwanze. Ni wa mwanze. Eh. Ntagwaye pole wowe se. Oye pole ziki se nari mbabaye. Oya nari mvuye mu bintu mu bushake bwanje ndivuga ngo nta mubano nari mfite rero. Ariko uyu rero wa mwanze. Arababaye akeneye abantu bamwihanganisha bamutegereje abanze kwanga agafaranga agafaranga bakabona kubaho wenyine atabye cyo birashoboka ariko nimba baramwanze rwose bampe pole n'abagabo mwe mujye gutanga pole urakoze ubwo pole ni nka gute kumutegerera utugwa akaririra ihorere mama rirasha rira cyane ongera urire ihorere rira rwose amarira gushiremo urihorere iyo niyo pole mwira ari mu bye nisha ka sinzagaraka gukora ikiganiro hano Ese wa nuko abanyarwa abanyarwanda ba kera baratabarana. Ndabwiye mana mutabaza. Kurya najya gutanga pole. Unatoroshye. Umwana mwiza. Ari kandi. Okay. Ena mutabazi pole yayitanga. Bari kandi ga barabagabo n'abantu beza. Barabagabo. Ndera ira ayite kaka. Ubora w'ineshuri. Nase muntu nimba ari mwiza tureke kubivuga. Oya. Ye tubivuga. Hari abantu nabonye bakompara ngorayira. Ngorayira na mutabazi ngo nabarwa mu mutwe. Ndakura. Biro umuntu wageranyije ibyo bintu. Ngo na mutarwaye se koko. Bashingiye kuki? Ndabizi se. Ngo mutabazi na rayira na barwa mu mutwe. Uriya nibyo utavuze ko twite ndayeseho babateye ubuga rero eh nawe watwaye ndamutabaze se oya babageranyije sinzi tunaziranye tunaziranye gusa watwakeka ari umwuka we ya Gabrieli harya marayika Gabrieli cyangwa cyo nyuma Yosefu akasha dupeke nawe bari rwo cyangwa cyo marayika njamo Yee. Ese nagiye ngijoye nda ari njyawo. Be mama na kujya mu iruko nawe mbikemanga. Na kuri nzari njyawo ngiye. Umva ni hatari. Ayira ntari bi urakoze cyane. Cyeka ne bari kindi wabwira abanyarwanda. Abanyarwanda ni bahumuriza undi mwana. Erega pore sinumye yabagabo gusa nawe wa mugore wagenda ukamuha pore. Ushobora no kutagerayo
kampapore kuri telefone kandi kuri telefone si kumuhamagara umubwira ubusa kora geste mura kwereza agafaranga cyo kwishyura ideni nimba banki itari yarangiza mu mupepore for sure nimba umuntu yaramusize mu bibazo by'amadeni ya banki sibyo hari cyo wakora biya mubyeyi akabaho neza nabandi bakamutegera urutuga karira nabandi bakamuha agafaranga ntitwadufashije mwaba cyane mugire vuba rero baraka afite nimero ye uyikenera mubaze aravuga ati uriya muryango ubanye nk'aba gospel cyaba byiza nibazongera gushyinde mu hanze ya gospel ati kuko twarababonye kubera iki kubera iki nese indirimbo baririmba ko baririmbira imana baririmbira abantu ariko abantu kuki twishyira imbere imana se barayirimbira imana yumva indirimbo Imana mu ndirimbo turirimba tuba turimo tuyiramya tunayihimbaza sibyo kandi duhimbaza kumvwa nabande se byumvwa nabantu whatever kandi ntabwo abantu babyumva none se abantu bose iyi kese yabo tuyitekerezaho kimwe niyo mpamvu rudafite guca intege abantu hari ababashyigikiye reka abo bashyigikiye bazasohora izo ndirimbo bo bazazumva we ni mutabashyigikiye kuki uri kwishyira muri rusange Pascaline ahubwo na Pascaline nabonye niba yambariye Aneti Nawe baragiye kumwangira ko yinjira. Se bara kuba ari abagari decoro. Abagari decoro. Abandi koko bakoze gym. Naba bivugisha uturu tutugambusha umwabantu. Ari umunsi muzajya muhura n'abagari decoro bagaterwa bajugunya hasi. Kwanza mwivugisha utugambo. Nababuriye. Menye harimo ikintu kidasanzwe undi nuko nibwo buba busanzwe n'ubusanzwe iyo bwari ni umutekano kuri abwo babudasanzwe bidasanzwe hariya rigaha n'igihe ubutekereza ko hari n'abaruzi babuziramo bakakugirira nabi niyo mpamvu ugomba gukaza umutekano kandi genda namushyigikiye nawe ukaze rwose abakanire mva no mu rugo rwe bamwe baza kwishoreshwa ngo baza gusora abageni basura iki basura iki n'ibi bigambo barimo ababatura ubu we hari umuntu wakwizera nyuma y'aya magambo ukamutega ngo ngwino usura abageni usura iki biragoye babyimenyere bareka abantu banavuge kandi rega nta mvura idahita cyane n'amezi angahe se hari uruvugo rurenga amezi barakuvuga hagashya ukavaho bakavuga undi nta birenze rero gusa ikintu nabonye cy'abanyarwanda ni uko iyo babonye umuntu avuzweho ikintu kibi bamwanga kandi si twakaba ariko tumukunda cyane sibyo twakaba ariko tumwereka urukundo kuko hari n'abantu bavugwa babeshyirwa sibyo birashoboka ko aho ngaho turi gutera amabuye ko ibyo bakoze atari byo aramutse yica akagusobanura akaguha n'ibimenyetso byatumye by'impamvu zatumye akora icyo kintu ngo akamugira impuhwe nk'uko cyane ubwo rero sinzi impamvu abantu iyo babonye umuntu avugwa nabi bahita bamwanga kuruta uwo ahubwo ariko bakamweretsa urukundo gusumba abanyarwanda dukunda ahubwo cyangwa turaryaryana none se bahora mu byiza ntabwo bishoboka data ane ndagukunda sibyo nimba natwite Imana umugisha uwo mwana ko kabebe uzabyare umuntu nakobwa wororoke kandi imivumo y'abantu barimo bagushyiraho mu izina ry'Imana data ushobora byose iteshwa agaciro bivuze nka pasiteri cyangwa ku giti cya irayiro buri muntu wese ashobora kuba turi ikintu kikaba cyane bitewe n'uko yizera binatewe n'uko n'umubano gifitanye n'Imana amavuta mukozi w'Imana amavuta oya ni ukuri for sure imana itesha agaciro iriya mivumo sibyo iyihinduremo imigisha rega buriya ngo nta muntu uvuna umwe w'imana itavumye nimba imana kiriya gikorwa wakoze yarakishimiye wowe urinda kuvuza induru ibintu byose se bikorerwa mu isi imana babyishimiye wagize ngo yabyemeye ko bibi kwemera no kwishimira biratandukanye rero reka kuko tutavuganye n'Imana ngo tumenye icyo ibivugaho buri Imana yarabyishimiye kuko yatumye ko bibaho sibyo kandi rega hari n'igihe umuntu Imana itishimira ikintu yakoze yasaba Imana imbabazi ikamubabarira ikakomeza ikamwishimira ntabwo Imana yanga icyo abantu yanga ntabwo yanga abanyabyaha yanga icyaha sibyo ubwo rero biranashoboka ko yaba itakishimiye
bakayigimbera kwa ati Imana duha umugisha twubakire tugusabye imbabazi ku byo twakoze Imana ikabishimira oh kavu ukatura imivumo ngo imivumo ikagigaruka kuri wowe Okay Ahera akoze cyane Imana iguha umugisha uzabyare ngo nakobwa Kabo ndabafite Yego uzabyare nabandi Imana ibishimirwe Yego Murakoze cyane mwari kwice Baraka TV reka mbashimire kandi rayira ntabashuke rwose mujye mugerageza ntago bizanga nokuri Murakoze cyane Aya ntugashuka abantu Sa